Ntacyo bitwaye wowe. Okay, uriteguye? Uyu njye ndamutsinda, mana, araba yanjye amafaranga. Okay, uriteguye? Nditeguye. Amafaranga ngaya. Reka duhere kuri Bwoba. Okay. Bwoba, umeze neza? Meze po. Umeze neza? Fresh. Aya mafaranga ntabwo ari make ku munyarwanda. Ntuzuye, man, kabisa ngiye mu bwo wetamo wani. Wiyafata, dore ntabwo ari abayawe, banza Nta utsinde. Tugiye guhera kuri Bwoba. Okay. Wowe kugira ngo mbanze namwemeze ko ndenze, nabanza mitiremo. Nigane mbwa zingahe, bro? Njyewe nshaka ko wigana imbwa 30, man, imbwa 30 zimoka zirwana. 30. Twagiye. Waze bro. Wow! Ndumva biri kuza kabisa. Noneho Ofi niwe tugezeho. Uracyari hasi. Tugeze kuri Ofi. Ofi natwereka impano yawe ufite. Ntari. Noneho wowe yigane imwe kugira ngo umwemeze. Igane imwe. Uyifinyure kabisa imwe. Kuko nyinshi ntiwazishobora, ndabizi, man. Sawa, reka nkute. Aha turi muri competition. Nimba ugiye kwigana imbwa imwe kandi wiganye 30, ubwo urumva aya mafaranga ntiri buze kuyatsindira. Ndayatsindira, man. Ofi, ku mbwa yawe imwe ugiye kuyatsindira? Ndayatsindira kabisa. Tangira. Yabaye ayanjye. Paka ntubere. Man. Urumva watsinze? Njye natsinze Bwoba, kabisa. urumva watsinze? Kabisa na yanjye, man, ahubwo muri kwigiza nkana.